crude-looking instrument, but one that was destined to develop the modern miracles of radio. Marconi amazed the world by sending and receiving wireless messages 3,000 miles across... Mbaha ikaze kuri DAB TV Rwanda. Iri jwi mumaje kumva ni ryo mu 1890. Ni ijwi rya Guglielmo Macron, umwe mu bakoze radio. Yagize igitekerezo mu 1890, gusa igitekerezo cyo cyageze ku baturage mu 1895. Nibwo umuturage wa mbere yafunguye radio yumva rirajwe nabanje kukumvisha mbere. Kera tukiri abana twageraga amatsiko yo kureba umuntu uri kuvugira muri radio kandi ari akantu gatoya cyane. Abenshi twarangiraga tunazimenye dufite amatsiko yo kureba umuntu uri kuvugira muri radio. Abenshi twamenye ukuri ariko ntituzi ngo radio ikora gute. Bigenda bite kugira ngo umuntu avugire i Kigali umuntu uri Rusizi akabyumva akabyumvira rimwe n'umuntu uri i Musanze? Ni igikorwa kiba ku muvuduko wo hejuru umuntu atatekereza. Guglielmo Macron akwiye gushimirwa, niwe wazanye igikoresho cyifashishwa na rubanda nyamwinshi mu kumenya amakuru agezweho mu isi yose. Radio ni ikintu gikomeye, niyo mpamvu 16 z'ukwa kabiri buri mwaka twizihiza umunsi wayo, akaba ari umunsi wasizweho n'umuryango w'abibumbye kubera ko radio ni ikintu kinini gitambutsa ubutumwa kandi bukumvikana. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe radio ikora gute. Ni gute umuntu avugira muri studio iri Kacyiru, umuntu uri ku Gisozi akayumva, yewe n'umuntu uri Rusizi akayumva, uri Musanze akayumva, uri mu karere ka Huye akayumva, kandi bakayumvira rimwe bakumva ibintu bimwe? Mbaha ikaze mwese, iyi shene yitwa DAB TV Rwanda. Byose byatangiye mu 1890, bitangizwa n'umuhanga w'umutaliyani wari ugezweho muri kiriya kinyejana akora radio ya mbere. Yatangiye akora radio yumvikanaga iwe mu rugo gusa. Gusa ibingibi mu 1895 byaje guhinduka, noneho buri muturage wese wo mu Butaliyani atangira kumva radio. Mu Rwanda mu 1990 hari radio imwe gusa ariyo radio y'igihugu. Byasabye imyaka myinshi kugira ngo radio igere mu gihugu cy'u Rwanda, yewe no muri Afurika muri rusange. Ni radio yakoraga kuva saa 11 za mu gitondo igafunga saa 2 z'ijoro. Kugeza ubu mu Rwanda frequence dufite no guhera kuri 88 n'ibice bitandatu kugeza ku 108. Mu maradio dutunze iwacu mu rugo, yewe na za telefone iruhande rwacu abari amasinyari atagira umubare arimo arwanira ku matelefone yacu. Tugiye kurebera hamwe ukuntu radio itamo frequence ariko ari wo bigize mu ruhare. Ubundi radio igira ibice bibiri, hari igice bita transmitter, yewe bakagira n'ikindi bita receiver. Kugira ngo byumve neza, transmitter ni aho ijwi rituruka muri studio cyangwa radio runaka. Receiver ni radio yawe cyangwa se telefone yawe. Kugira ngo uze kubyumva neza, reka duhere kuri transmitter. Byose bitangirira muri studio. Reka twimagine ko ari umuntu uri mu kiganiro runaka avuze ijambo, imbere ye hari mikoro. Wa munyamakuru mu gihe avuze iragenda rigata igise ya mikoro mu byo bita vibration. Ibi ngibi iyo bimaze kuba ya mikoro ihita ifata rya jwi ikarihinduramo ibimenyetso by'amashanyarazi. Ni sinyari igenda mu buryo bw'amashanyarazi, babyita electrical signal. Iyi sinyari ariko igenda mu buryo bwa naroge, ni ukuvuga ngo igenda umurongo uvunaguye. Nyuma yo gukora urwo rugendo rwose bihita bijya mu gice cyitwa modulation. Modulation ikintu ikora ihita ifata rya jwi ikaribumbira mu kintu kimwe twakigereranya nka envelope, ariko mo imbere harimo rya jwi. Ibibumbira hamwe mu kintu twakwita nka envelope kugira ngo bitaza kwangirika. Muri iyo envelope twabigereranya nka rya jwi rya wa munyamakuru wavuze riri muri iyo envelope babitsemo kugira ngo bigendere hamwe bitaza kwangirika. Aha ngaha sinyare ibikiri amashanyarazi cyangwa se electrical signal. Nyuma yo kuva kuri kino gice noneho bihita binyura mu gice cyitwa amplification. Amplification ikintu ikora cyangwa se ifasha muri radio transmitter, kuko no muri receiver imo ifata rya jwi rya wa munyamakuru wavuze ikaryongerera imbaraga. Impamvu iryongerera imbaraga ni uko riba rigiye gukora urugendo rurerure kugira ngo ritaza gucika intege. Gusa aha ngaha rya jwi riba rikiri muri ya envelope nanone kugira ngo ritaza kwangirika. Ibi ngibi kandi biba mu gihe gitoya cyane kuko birihuta. Niyo mpamvu amajwi yo kuri radio n'ayo kuri televiziyo biri kubera ahantu hamwe
kandi biri kubera igihe kimwe amajwi abasiganwa. Impamvu abasiganwa nuko kuri televiziyo bibanza guca kuri satellite, mu gihe radio ari direct mu kirere biza kuri radio yawe. Iyo bimaze kuva mu gice cya amplification, noneho bita bijya kuri anteni, anteni ikahita ibindura electrical waves cyangwa se ama radio waves, ikahita ibyohereza mu kirere, aho bita bijya ku gice cya kabiri bita radio receiver. Ni nako sinyale za radio ziba zigenda mu kirere zimeze nka kuriya. Mu kirere kigiye gitandukanye, yaba mu isi hose habahuzuyemo amasinyale agiye atandukanye. Uramutse ufite ubushobozi bwo kuyareba wakumirwa. Aya radio, aya telefone, ay'ibyombo by'abasirikare, yewe rimwe na rimwe hari igihe zijya zivanga. Nubwo bidakunze kubaho, ariko kumva umuntu arahamagaye akavugira muri radio. Munyemere noneho tuvuge ku gice cya kabiri aricyo bita receiver. Receiver nayo igira ibice bigeze muri bitanu. Ibi bice byose tugiye kubivugaho. Hari igice bita tuner, demodulation, amplification, sound composition, ndetse ikagira n'ikindi gice bita reception. Buri gice cyose kiba gifite akamaro kacyo gashinzwe gukora. Gusa nanone nk'uko nabivuze haruguru, hagarutsemo ibindi bice bibiri bijya gusa amplification ndetse n'ikindi gice cyitwa demodulation. Duhereye ku gace ka mbere, na agace gaherereye hejuru kuri radio yawe kitwa antenne. Wakwibaza ngo antenne telefone ko nayigira radio ivuga gute? Antenne iba yifitemo imbere, kuko telefone ntiyakora na antenne ifite, nayo ubwayo ntiyabona amarezo. Antenne rero iri kuri radio yawe ifata ya sinyale yoherejwe na radio transmitter, igafata ya sinyale ikahita ihinduramo ibimenyetso by'amashanyarazi. Izi electronic waves ziba zuzuye mu kirere ari nyinshi, kuko buri radio iba yohereje izayo zigiye zitandukanye. Buri radio igira frequency ivugiraho, nyuma yo kuva muri ako gace ihita ijya noneho mu gace kitwa demodulation. Nigize kubivuga haruguru muri radio transmitter ko yo igira igice cyitwa modulation. Modulation ni ugufata rya jwi rya wa munyamakuru ikaribuhumbira hamwe, ubundi ikarishyira mu kindi kintu bikaba ikintu kimwe, ubundi ikaryohereza biri mu kintu kimwe. Kugira ngo ubyumve neza, utandukanye modulation na demodulation. Kuri modulation yafashe rya jwi irishyira muri envelope, biba bibaye ikintu kimwe. Ihita iryohereza kuri radio receiver. Radio receiver igira igice bita demodulation. Demodulation itifata rya jwi ikarikura muri rya envelope, ahanga biba byabaye electric signal ikahita ibyoherereza muri amplification. Demodulation nyuma yo gufata ya envelope igakuramo rya jwi, ubwo ni frequency ya radio runaka, ihita iryohereza mu gice cyitwa amplification. Amplification nk'uko nari nabivuze muri radio transmitter, biba bifite akamaro kamwe no muri radio receiver. Ni ugufata rya jwi bakaryongerera imbaraga kugira ngo ritaza gutakaza umwimerere waryo. Iki gihe rya jwi riba ryakuye mu kintu twageranye na envelope, noneho ryahindutse frequency ya radio runaka. Kugeza ubu mu Rwanda range ya frequency dufite ni uguhera kuri 88 kugeza ku 108. Ibi ngibi biri kumva ari inzira ndende cyane, kandi biba ku muvuduko udasanzwe. Niyo mpamvu icanye radio yawe uhita ubyumva ititangira kuvuga, birihuta cyane kurusha ijwi. Mu gihe rya jwi rivuye muri cya gice cya amplification bihita bijya kuri speaker ya radio yawe, ubundi ugatangira kumva rya jwi cyangwa se niba ari indirimbo bari gukina. Speaker iyo ariyo yose ya radio yawe cyangwa se ya telefone ifata bya bimenyetso by'amashanyarazi cyangwa se electrical signal, ikahita ibihinduramo sound cyangwa se rya jwi rya wa munyamakuru wavuze bwa mbere muri radio transmitter. Niko kamaro ka speaker yawe, gafata bya bimenyetso by'amashanyarazi ikahita ibihinduramo rya jwi, ubundi radio yawe ikavuga ukumva amakuru cyangwa se ibindi biganiro biri kubera kuri radio runaka wahisemo cyangwa se nyine frequency. Niyo mpamvu akenshi babihina bakavuga FM frequency modulation. Hari n'ikindi gice kuri radio bita squa, mu magambo arambuye ni short waves. Ushobora kumva radio iri kuvugira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se mu Bwongereza. Abantu mwumva ijwi rya Amerika murabizi kundusha. Ni radio ikorera mu Bwongereza, ariko umuntu uri mu Rwanda arayumva neza cyane. Kugira ngo wumve ijwi kuri radio biba byaciye mu nzira ndende, ariko nyine biba ku muvuduko wo ku rwego rwo hejuru. Ngiye nansoreje kino kiganiro. Waduha igitekerezo cyangwa se inyunganizi wandika muri comment, ukatubwira ibyo twazaganira mu biganiro byacu bikurikira.
iyi shene yitwa Dahab TV Rwanda.